Guys, listen to me. Hari amakosa menshi tukunda gukora abasore. Niba uyu munsi ubona hagati y'urukundo rwanyu muri babiri cyangwa se umukobwa umwandikira akakwiryaho, ukamwandikira akakubwira ibintu bigiye bitandukanye, ukamwandikira ukabona nyine ntaga kwitayeho yatangiye kukwirengagiza. Aya makosa ntuzigera uyakora. Nundi mu buzima umuntu ntakwirengagiza cyangwa se akakwereka yuko atakwitayeho. Mwari muri mu rukundo cyangwa se mukundana nuko mu mutwe we yatangiye kugira ibindi bintu abona, nuko mu mutwe we yatangiye kugira ibindi bintu bitatekereza bihwanye n'ibyo yarasanzwe abona. Akenshi amakosa abahungu dukunda gukora, umukobwa iyo ubonye akwirengagije, iyo ubonye atangiye nyine kutagusubiza, ukamwandikira message imwe, ukamwandikira message ya kabiri, ukamwandikira message ya gatatu, ukabona ari kukwirengagiza kandi ngo murakundana, utangira kumubaza, guhatiriza umubaza ngo mbese ngo twapfuye iki, ese byagenze bite, kutakinyitayeho. Icyo gihe we muhungu ukora ibyo bintu uba watangiye kugaragara nk'umuntu wa fake uciriritse mu maso y'uwo mukobwa. Uwo mukobwa natangira kukwigiraho gutyo, mu mutwe wawe tangira utekereze nk'aho atigize abaho, tangira utekereze ko mu buzima bwawe atigize ageramo na rimwe na rizima. Uwo mukobwa nabona ko utamwitayeho, zatangira kubitekerezaho avuge dusa ubundi uyu muntu naciye amazi, uyu muntu nari kwitaho burya nkaba mbona nawe yaranyirengagije, ubundi yarankundaga. Nibwo azatangira gukora research y'uburyo mwabanaga cyangwa se y'uburyo wamutekerezaga. Icyo gihe nibwo azaba atangiye kumenya kuri wowe bikwerekeyeho, azatangira kumenya ngo ubundi ko twatandukanye cyangwa se ubundi ko namwirengagije, ubundi abayeho ate, ameze ate, bimeze bite. Ariko nutangira kujya umupfukama imbere, ugatangira kujya umushoraho amafaranga, ugatangira kujya umwitaho kenshi cyane gashoboka, we akwirengagiza, azabona ko uri umusore w'amafuti. Wowe nubona ko yakwirengagije, icya mbere uzakotware nk'aho atabaho, nurangiza utangire witeho. Ahubwo icyo uzatangira gukora, uzakore ibintu bitandukanye n'ibyo wajya gukora muri kumwe. Icya mbere uziyiteho, icya kabiri jya ukora ibintu yanga uzi neza ko mukiri kumwe yanga. Ikindi cya gatatu, tangira ugendane n'inshuti yanga. Ikindi cya kane, tangira ukora ibintu byinshi cyane bitandukanye, aho yakubuzaga kujya uhajye, ibyo yakubuzaga gukora ubikore, nibwo bizatangira kumurya mu mutwe, agatangira kuvuga, atangira kubaza ngo ubundi ko usigaye ukora ibintu usa nk'aho uhanganye nanjye. Ni izo nama nizo nakugira, tube nk'abantu basobanutse kandi bafite ubwenge buri hejuru, nimukajya musuzugurwa n'abantu.